kongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugiye guhura ngaha n'Imana kuri buri munsi kugira ngo Imana idukize nyagasani turaje kugira ngo duhindure kushaka ngaha kuri buri munsi ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda kandi icyo yifuza nuko twakira. Dore amasomo adufasha kwakira umukiro w'Imana. None ku cyumweru cya 21 by'umweru bisanzwe tariki 21 Kanama 2022, isomo rya mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Yezayi umutwa 66 umurongo wa 18 kugeza ku 21. Uhoraho avuza atya: nzanywe no gukoranyiriza hamwe amahanga y'indimi zose kugira ngo azarebe ikuzo ryanjye, koko nzashyira ikimenyetso rwagati muri yo maze nzohereze mu mahanga barokotse muri bo Itarishishi, Iputi n'Iludi, Itubari, Yabani no mu birwa bya kure bitigeze byumva bamvuga, bitanigeze bibona ikuzo ryanjye, bazamamaza ikuzo ryanjye mu mahanga. Nuko bazagarura abavandimwe banyu bo mu mahanga yose bahetswe ku mafarasi no mu magare, mu ngobyi, ku nyumbu no ku ntebe nziza, babageze ku musozi wanjye mutagatifu Yeruzalemu, uwo n'Uhoraho ubivuze. Bazabambaho ituro nk'uko abayisraheli bazana ku nkoko zisukuye ituro ryabo mu ngoro y'Uhoraho, ndetse umwe muri bo nzabagira abahereza bitambo, uwo n'Uhoraho ubivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ndetse bamwe muri bo nzabagira abahereza bitambo. Zaburi ni 117. Nimujye ku isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Mahanga mwese nimusingize Uhoraho, miryango mwese mumwamamaze. Kuko urukundo dukunda rutagira urugero n'ubudahemuka bwe bugahoraho iteka. Nimujye ku isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Isomo rya kabiri niryo mubara yandikiye Abahebureyi umutwa 12 murongo wa 5 kugeza kwa 7 wa 11 kugeza kwa 13. Bavandimwe, mwibagijwe inama mwagiriwe kimwe n'abana ngo mwana wanjye ntukange ko nyagasana guhana cyangwa ngo ucogozwe nuko agucyashye, kuko nyagasana hana abakunda agacyaho yemereye kuba umwana we bwite. Ububare bwanyu bugenewe kubagorora kandi Imana yofata nk'abana bayo. Nuwuhe mwana rero udakosorwa na se? Nanone nta uhita ashimishwa n'igihano ahubwo kiramubabaza. Nyuma yaho ariko abo cyagoroye kikaba byari imbuto y'amahoro n'ubutungane. Niyo mpamvu handitswe ngo nimukomeze rero ibiganza bidandabirana n'amavajegajega kandi mutegurire ibirenge byanyu amayira agororotse kugira ngo ucumbagurika adahinyagara ahubwo akurizeho gukira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka umutwa 13 murongo 22 kugeza kwa 30. Muri icyo gihe Yesu anyura mu mijyi no mu nsisiro yigisha yerekeza Yeruzalemu. Haza umuntu aramubaza ati: mwigisha, koko abantu bake ni bo bazarokoka? Nuko aramubwira ati: muharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Ndabibabwiye, benshi bazagerageza kwinjira ariko boye kubishobora. Koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyir'urugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti shobuja dukingurire, azabasubiza ati sinzi yo muturuka. Ubwo muzatangira kuvuga muti twaririye kandi tunywera imbere yawe ndetse wigishije no mu materaniro yacu, we rero azabasubiza ati sinzi yo muturutse. Nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe, ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, naho mwe mwaraciriwe hanze. Bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba, baturuke mu majyaruguru no majyepfo, bazakikiza ameza mu isangira ry'ingoma y'Imana. Bityo hari abo mu banyuma bazaba ba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo nakuzwe iwanjye agakuzwe iwawe, biraza kudufasha gufungura nyine tugafungura hanyuma tugafungurira abandi, ibyo kandi tukabikora buri munsi. Nabonye Yesu, reka mwereke n'abandi. Bana b'Imana, amasomo y'icyumweru cya 21 araryoshye cyane, aho tujya kuzirikana ku ngingo yo guhata nkihata kugeza hehe, kugeza ngeze hehe
mu ijuru. Kuko Imana ishaka ko twese twagira gute, twakira, twarokoka, Imana yadukiza. Umubyeyi umwe aherutse guhamagara umwana we wari mu mahanga, nuko aramubwira ati, ndifuza kumva ijwi ryawe. Ako kanya wa mwana n'igitaraganya ahita atajya indege aza kureba nyina. Kubera iki ateze indege? Ngo kubera ko yari azi ko nyina iyo yifuje ikintu ntabwo ashaka gutegeka abana be, ahubwo akoresha nyine iyo mvugo yo kwifuza, ndifuza kumva ijwi ryawe. Aha akayamvuga igira iti, icyifuzo cy'umubyeyi riba ari itegeko. Natwe bakristu bavandimwe, Imana icyo yifuza ni uko twese twagira gute, twazajya mu ijuru. Kuko twaremewe twese kuzajya mu ijuru, ariko amasomo araza kudufasha kumenya ko bidahagije kwifuza gusa, ahubwo nanone icyo cyifuzo ubwo bushake bikajyana n'ubushobozi, vouloir avec pouvoir. Ibyo byose nibyo bizatugeza hehe mu bwami bw'ijuru. Ni ngombwa ko nanjye shyiramo umwete mu gukorera iki ijuru. Efforcez-vous, nimwihate, umuhate mu gukorera ingoma y'ijuru. Amasomo y'uyu munsi rero akize kuri uwo muhate Imana ivana abantu mahanga mu gihugu bari batatanyirijwemo, bikikabaganisha hehe mu gihugu cy'isezerano. Twibuka ko aya mahanga ashushanya isi, turi kugana vers la terre promise, ariryo juru, igihugu cy'isezerano. Akamvuga igira iti, l'homme propose, Dieu dispose, mais Satan disperse. Ngo umuntu arateganya agategura, ariko Imana akaba ariyo yuzuza. Ariko ababyeyi, shitani igira umujinya, ishaka buri gihe kudutatanya, igashaka buri gihe kudusandaza. Mukristo muvandimwe, umenye ko shitani kwanga. Ntabwo uragera aho shitani tatera ibuye, na niyo mpamvu nyagasani yo gutwinginga ngo ihate, ongera umwete, ongera amayinite muri telefone, ongera amavuta, ongera umwete mu byo ukora. Aha biradusaba ibintu bibiri muri amasomo, hari umukiri Imana ishaka kuduha, ariko icya kabiri hari notre liberté, cyangwa urwo ruhare rwacu, natwe tugatanga igisubizo imbere y'Imana ati ndabishaka. Imana imeze nk'iri kuduhendahenda iti urashaka ijuru, nawe niba ushaka ijuru rero ugasubiza uti ndabishaka. Hari umukiri Imana yateguye nuko igashaka kuduha, ariko natwe ikadusaba ibiganza, gutega ibiganza kugira ngo twakira ako gakiza. N'ubumbe ibiganza muvandimwe, uwo mukiri urawubura. Akayamvuga ngo amashyi mato yinisha umwana impengeri, natwe rero turambura ibiganza kugira ngo nyagasana tuyorere abone aho dushyirira uwo mukiro ako gakiza tuzanira. Mbega ngiye wumva ibiganza byanjye. Akamvuga mutagatifu Agustini ati, Dieu nous a créé sans nous, mais il nous sauvera sans nous. Ngo Imana yaturemye nta ruhare tubigizemo, la création, ariko mu kujya kuducungura, le salut, il y aura notre participation. Hazagomba uruhare rwawe, hazagomba uruhare rwanjye mu mukiro wanjye ndetse n'uw'abandi. Urwo ruhare rw'Imana ishaka kutubwira igira iti, nimwihate, efforcez-vous. Ngire ari intambara yo tujye kurwana uyu mwanya kugira ngo natwe tuvangwa shitana ashaka kudutatanya muri ubwo bunebwe iyo hirya kure, maze tugaruke mu rwuri rwa Yesu kugira ngo tugendane nawe, tumukurikire kandi tumukurikize mu ijuru, dukorera ingoma y'ijuru. Reka twumve incamake y'amasomo y'uyu munsi adusaba cyane cyane uwo mwete wo guhata, guhata inzira ibirenge. Mu isomo rya mbere kumvise igitabo cy'umuhanuzi Izayi igice cya gatatu, Trito Izayi, aho Imana ihumuriza umuryango wayo nyuma yuko bavuye mu bucakara, ikabahumuriza le petit reste, abasigaye za mponoke, kugira ngo ibakomeze bihangane ibahe ihumure. Ubwo Imana yagize iti, nzanywe no gukoranyiriza hamwe amahanga n'indimi zose kugira ngo azarebe ikuzo ryanjye. Amen, amen, amen. Aha twaremewe iki? Twaremewe gusingiza nyagasani. Ibyo byose bikadufasha kwitegura ijuru, gukoranira iruhande rw'Imana nk'abana bakoranira iruhande rw'umubyeyi, umubyeyi akabaganiriza. Natwe Imana iraduhamagaye muri iri jambo ryayo kuri iki cyumweru itubwire, hanyuma tuze gusangira nayo. Ngira iterano ry'abayoboke b'Imana bakikije umusaseridoti, bakumva ijambo ry'Imana kandi bagaturamo igitambo cy'Ukarisiya. Ngiyo misa, iteraniro, tugasangira n'Imana, tukajya ku meza ya nyagasani, Imana ikadukoranya. Na Zaburi y'uyu munsi yabigarutseho, nimujye ku isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Amen. Mujye mu isomo rya mbere ari amahanga agana kuri Yeruzalemu, mu isomo rya kabiri ho ni igihano cyerekeza ku gukosorwa. Ivanjiri nayo ni mu mayira impande nyinshi biganisha hehe mu kiliziya gusangira na Yezu. Iyo kiliziya rero igashushanya kiliziya hano ku isi,
Imana iduhamagariramo navugaga mu isi kugira ngo itujyane mu ijuru. Iri somo rya kabiri rero rikaza ridusaba kugororwa, kwemera kugororwa, bityo umubyeyi akamenya kugororana umwana neza. Akamvugo kirati nigira iti qui ben amat ben castigat, qui aime bien châtie bien, ukunda uramukosora. Nguko kwemera gukosorwa n'Imana. Bityo igihe cyose ndi mu cyaha nkumva ko ngomba kwigora kugira ngo negere Imana, mve mu mwijima njye mu rumuri. Ivaje uyu munsi nayo nkuko twumvise somo rya mbere abantu bava mu mahanga bakerekeza Yeruzalemu, n'ivanjiri nayo turumva Yesu uri mutambuka insisiro zose, imigi yose, ariko agana hehe? Agana Yeruzalemu. Kubera iki? Yeruzalemu niho agiye kubonera ikuzo. Ikuzo rya hehe ariko? Ikuzo ryo kumusaraba. Mvuye mu mahanga ngana Yeruzalemu, mvuye ku isi ngana mu ijuru, mvuye mu cyaha ngana ubutungane. Yesu urakoze. Turumva umuntu abaza Yesu ikibazo cy'amatsiko, wowe wakwibaza nanjye nakwibaza. Nuko aramubaza ati mwigisha, koko abantu bake niho bazarokoka? Naho uri imbere ya Yesu wasubiza iki? Yesu aramusubije ko ari bake byatuma abantu bavuga bati nta n'impamvu yo kuruhira ubusa kuko ijuru rifite abarikoreye. Nanone Yesu aramusubije ngo ni benshi, icyo gihe bamwe bashobora kudohoka bakavuga bati n'ubundi ijuru twarigezemo twararyandikiwe, nta mpamvu yo kutazarijyamo, ugasanga dutangiye turadohoka. Yesu rero asubije igisubizo bita igisubizo cy'imbera byombi kiri hagati. Hari ijambo bita intermediaire, ikintu kiri hagati ariko gifite ingufu, gishobora gufata ku ruhande rw'ibumoso kigafata no ku iburyo. Izo mpande zombi ntikizire kure, kigahakomeza hombi. Intermediaire n'iki gisubizo cya Yesu, l'intermediaire. Uko Yesu nyine n'ubundi asanzwe ari intermediaire entre Dieu et les hommes, kugira ngo duhuze n'Imana Data. Ubwo Yesu yasubije agira ati muharanire kwinjira mu muryango ufunganye, efforcez-vous. Muri filozofiya umuntu aba atangiye kugenda kura buhoro buhoro nk'umuntu mukuru nyine. Iyo baguhaye rimwe nawe ushobora kubona kabiri ukabona na gatatu yewe. Mfite intangiriro, ubwo nshobora gukomeza se? Nkaza kugera no ku mwanzuro cyangwa igisubizo gikwiye? Introduction, développement et conclusion. Nguko Yesu iyo tumaze gukura ataduha byose, ahubwo agira ngo natwe aduhe kimwe, ibindi tugende tubyivumburira muri ya liberite yacu aduha, muri bwa burenganzira bwacu natwe adusaba mu gisubizo tuba tugomba kumuha. Ntabwo Yesu adutugarika, ahubwo abagira ngo nawe nanjye dushyiremo akacu mu kwakira uko kwemera, mu kumubwira tuti karamenya gasani ndabishaka, Yesu ushoboze, natwe tukagira icyo dusaba Imana. Yesu ntabwo ashaka kudupakiramo ibintu kudutegeka, ahubwo aragira ngo nawe ushyire mu rwawe uruhare. Icyifuzo wahaye Yesu ntigihagije gusa, harasaba nawe imbaraga zawe ari za roho ndetse n'iz'umubiri. Appliquez-vous, efforcez-vous, gerageza muvandimwe. Uzajye ugerageza ibishoboka byose byiza, yewe nunatsindwa ariko wagerageje, ufite intego nziza. Ntibihagije gusa kwifuza ikintu, birahagije ko nawe ushyiramo imbaraga zawe, umwete wawe, ibyumviro byawe byose, ukuri kose. Appliquez-vous, efforcez-vous, nimwihate. Ivanjiri kaza gutwibutsa ko ijuru atari babajeyi bazarijyamo, ahubwo abanyamwete. Guhinduka nyine, ngashyiramo imbaraga mu guhinduka, effort. Bityo sinkabe naifu cyangwa umunebwe, ubwo ari Yesu wabivuze ngo ntakabuza nzajya mu ijuru, ntakabuza ibi nzabigeraho. Aha, birasaba nanjye gukora, kuvana amaboko mu mufuka, ubundi ngakora. Ngakoresha ubwenge, ngakoresha amaboko, ndetse yewe n'ibindi byose Yesu yansaba. Umuhanga aravuze ati mubyeyi interuro icyo turonka dutatu ati la vie sans effort est un enfer vécu. Ubuzima udashyiramo imbaraga, udashyiramo umwete, utihata, ngo bimeze nko kuba mwirimbi, bimeze nko kuba mu muriro w'iteka aho kwa sekibi nyine wundi dutatanya. Babyeyi, wasanga nanjye ndi mwirimbi, wasanga nanjye narapfuye, kandi nibwira ko mpagaze, nibwira ko mfite imbaraga, igihagararo, ndi umusore. Ayinya, nyamara, wasanga ntacyo ukora, wasanga uri umunebwe, wasanga nta ruhare ugira mu gushaka umukiro wawe. Na niyo kano ya nyuma mu gitabo cy'amategeko ya Kiliziya, itegeko rya nyuma mu mategeko ya Kiliziya, Dore kano, haragira hati mu Kilatini salus animarum pour le salut des hommes. Ibintu byose wakora, padiri, muganga, nawe umukristo wese, ibintu byose wakora ujye uharanira umukiro wa roho, ujye uharanira umukiro w'abantu, umukiro wawe n'uwanjye.
reka tunyarukire gato mu ishuri ry'abantu basezeranye n'Imana bagasaba Imana ibyo bakeneye. Reka turebe n'uburyo babigezeho. Tujya gusubira mu ingero esheshatu. Umuntu wa mbere ngo yitwa Ntamwete. Umunsi umwe ngo Ntamwete yagiye ku rugendo, ngo ageze ku rugendo ngo inzarira muno bagurira mwica pe. None haza kugera munsi y'igiti cy'avoka, aravuga ati noneho Mana ndashize. Nuko ajya mu munsi y'icyo giti maze abwira Imana ati Mana umbabariye unkubu nkagira itombora nkabona umanuri yavoka nagushima nagushima nazongera nkagushima. Nuko Imana muri ako kanya igira gukimanura avoka nziza cyane iryoshye ihiye pe. Nuko Ntamwete yakira yavoka bikubitaho na cya cyifuzo yari bwi Imana ati Mana umbabariye ukampa avoka dore inzara iranyishe naza gushima. Nuko Ntamwete ngo amaze kwakira yavoka ngo yongera abwira Imana ati none se Mana iyavoka umpaye ninde uyintonorera ninde uza kuyintamika. Bakristo bavandimwe ngo Ntamwete wacu nguko koko ndotse Imana niko Ntamwete we Imana yongere koko ikomanure n'umuntu ugiye gukurisha agutamike koko. Ntamwete uko si nko gutuka Imana koko. Umuntu wa kabiri ngo n'umunyeshuri ngo mu gihe cy'ikizamini acurisha urufunguzo maze ajya kwiba ibizamini arabikopera arangije icyo giheho ntiyongera kwiga na rimwe arirara ntiyongera kwiga abandi bajya kwiga akiryamira kubera ko yarazi ngo ibanga ryamyeho. Nuko ngo umunsi w'ikizamini ugeze mwarimu nawe akaba atari umunyamayeri gato. Nuko umunyeshuri ageze mu kizamini asanga ikizamini cyahindutse completement. Nuko abandi baratsinda we asigara areba hejuru nuko ashyira hejuru abaza mwarimu ati ubu se ntimwamwibeshye iki nicyo kizamini tugomba gukora? Aha mubyeyi uri mwarimu uramusubiza iki? Ngizo za fraude nguko kubona imitungo tutaruhiye nguko kubona ibisubizo twibye tutigeze turuhira. Akamvuga igira iti imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Mbega abanyeshuri bakopera banaca n'umugani ngo kivole ne vole embef ngo ushobora kwiba igi abashobora no kuziba ikimasa. Uritondere rero nutangira gukopera uri mu ishuri umenye ko no mu buzima bizarangira ukopera kandi bazagufata ntago bazagufunga gusa uzajya hehe no mu muriro wajya mu buriya. Car la vie sans effort est un enfer vécu. Umuntu wa gatatu ngo ni umudogiteri warize cyane ariko ashaka uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga akaba rero yarize n'amategeko yose y'umuhanda neza. Nuko ngo kubera ko arize umuyobozi ukomeye cyane mu rwego rwo hejuru akomeza kumwizera ko azamuha uruhushya rwo gutwara permis de conduire. Nuko aba bajya kwihugura mu kizamini we ntageyo agahora yize nyine ko afite umuyobozi ukomeye cyane uzaza akamuha uruhushya ubundi akarucyura atarigeze ate igihe mu kwiga imodoka. Ngo nuko umunsi umwe bagiye mu kizamini cyo gutwara ibinyabiziga abakoreshaga ibizamini bababwira bati umva rero ikizamini ni ukwatsa imodoka ubundi ukayitwara muri metero 10 gusa ukongera ukayigarura urabutsinze. Nuko abandi ko bari 99 icyo kizamini baragitsinda naho reka dogiteri no kwatsa imodoka biramunanira kubera iki yari yariraye azi ko afite umuvuganira mu rwego rwo hejuru uzahaza akamuhereza perimati akira mubyeyi twara ye baba we ayinya dogiteri we mbega wowe. Car la vie sans effort est un enfer vécu. Umuntu wa kane ngo n'umupadiri umaze guhaga ubupadiri amaze kubushyikira dore ko mu gihe cy'amasomo za stage n'ibindi byose byo kwimenyereza ngo hajemo ingorane nyinshi ndetse bashaka kumuhagarika. Nuko ageze ku bupadiri amaze kumuha ijambo aravuga ati mbugezeho mwimajije iki yewe kugeza na n'ubu c'est un prêtre malheureux. N'umupadiri utishimye ahora mu ncyuro ahora n'umunabi umushiho utabuze ngo mwimajije iki nguko kwishongora nguko kwiyemera kandi umukiro tutwaye mu tubindi tumene kubusa nkuko Pawulo bitubwira aho gukora foro aho gukomeza guhata inzira ibirenge akarwana intambara ya roho none atangiye yishongora ngo mwimajije iki ko mbugezeho. Umuntu wa gatanu ngo ni umukobwa wari waragenyine isezerano n'Imana ko Imana izamuha umusore. Nuko Imana yamusezeranye ati nzaguha umusore nzaguha muzabana. Nuko ngo abasore baza kumutereta iwabo agahita akinga akabwira ati oya rwose mfitanye isezerano n'Imana Imana izampa umusore. Akigendera undakaza ngo agiye gusenga abasore bamukomangira bati oya ndi gusenga rwose sindi kuboneka hari uw'Imana yangeneye ntaraboneka yewe uyu mwaka wa 55 ategereje wa musore Imana yamusezeranyije. Aha bakristo bavandimwe uruhare rwawe n'urwange rurakeneye mu mukiro wanjye ndetse n'uwawe. Ndakwirara
ngo ndasenga ngo ni umuntu usenga cyane rwose nyamara nyamara ukibagirwa gukora akariyo tegeko rya mutagatifu Benedigito mu kilatini ati ora et labora senga kandi ukore aha nuko tagomba kwirara gusa ngo turasenga dushyirana n'Imana ariko usuko gushyirana n'Imana bigufasha gushyirana n'abavandimwe koko nguko gutirara abakristo bavandimwe abantu benshi rwo twishye inyuma y'amasengesho tukisha mu byumba tukambara amashapuri sinakubwira tugakindikiza za bibiliya aha ni byiza ibyo byose kuko nimenyesha by'ubuyoboke ariko se bimfasha kwerekera Imana no kwerekeza aho abandi nguko gukora gukora navugaga n'ukora ibikorwa byiza ibikorwa by'urukundo nguwo umukiro wawe nguwo umukiro wanjye gukorera ingoma y'ijuru dukorera ingoma y'ijuru kandi twizeye kuzagera gute kuzayijyamo uwa gatandatu ngo numurwayi ngo akundaga inzoga n'itabi none ageze kwa muganga muganga muhereza imiti nkaramubwira ati iyi miti ni kwifatisha amazi ikazirana n'itabi n'inzoga rero niba ushaka gukira itabi n'inzoga ubizinukwe nuko wa muntu ageze mu rugo aravuga ati to uri wansuzumye n'umuporo kandi aporo ntibakunda inzoga nuko aratangira ya miti akajya yifatisha inzoga nako gatabi gutumura ku gatabi babyeyi car la vie sans effort est un enfer vécu ubuzima udashyiramo umwete ubuzima butarimo kwigomwa navugaga kwigomwa ikibi uwo ni umuriro ubwo ni ubucakara aho ni kwa shitani uragira ngo se ryajuru Yesu yavuze uzarikandagiramo kandi Yesu yavuze ngo efforcez-vous mwihate mwati inzira ibirenge ese mubyeyi muri abantu batanu tumaze kuvuga harimo umwanya wawe uwanjuri hehe nka padiri wasanga nanjye narashyitse ngashyikira nk'umufarisayi wese narangiza ngo narashyitse narashyikiriye ngo nabonye umuhamagaro nabonye imara gahinda nabonye ibisubizo nabonye ubukire ayinya hano ku isi nta bukire buri hano ku isi akamvuga igira iti nta bukire bwo mu mazuru nta bukire bwo mu mazuru babyeyi na niyo mpamvu turi hano ku isi nk'abagenzi aho imungu ninge se babyirunze iwacu ni hehe iwacu ni mwijuru ni ngombwa rero guharanira ijuru buri munsi rero abakristo bavandimwe nta kwirara pe na Yesu arabidushikariza uyu munsi efforcez-vous pour le combat spirituel ni muharanire nyine kurwara iyo ntambara rero kugira ngo natwe dushyiremo akacu mu gusanga Imana. Imana iraduhamagara ngo tuyisange maze dusanganire. Ntabwo ushobora gusanga Imana ngo igusane musangire udasenga, udasabana, udasingiza nyagasani. Niko ko abakristo bavandimwe twese turabarwaye. Uze kureba uyu munsi ubwoko bw'itabi muganga gusaba kureka. Uze kureba ubwoko bw'inzoga muganga gusaba kureka. Buriya buza kubuza ingororano y'ijuru. Buriya butuma udashyiramo umwete mu by'Imana. Buriya butuma uba nta mwete. Buriya butuma wirara. Ukohoka kubigirwa mana ukohoka ku bintu bigutesha igihe maze Imana ukayiburira umwanya kandi Imana ntabwo idushyiraho igituga gwishaka ngo tuyisange uburenganzira bwawe ufata icyemezo maze twese twegera Imana uko bikwiye maze kugira ngo kiriya kinini cy'ubutungane tugifate tutavangira Yesu birabaje kubona umuntu ashobora kwivangira birabaje kubona umuntu ashobora kwiroga birabaje kubona umuntu ashobora kwiyica kandi Yesu umukiro ari kutwingingira efforcez-vous mwihate muharanire kwinjira mu muryango utunganye Yesu mwana w'Imana kuri iki cyumweru ndaje imbere ubwiza bwawe amatabi nanyo yarahagije uburozi nihaye burahagije aho nazitiye umukiro wawe harahagije ubu ndaje nyagasani ndambuye ibiganza byanjye kugira ngo nyagasani umpereze nkwakire maze mparanire kugusanga unsanganira kugira ngo dusangire nawe wowe ubaho gategeka iteka ryose amen mwese mugira icyumweru cyiza Imana ibaho umugisha Imana data na mwana na roho mutagatifu amen Padre Masumbu Kola Disilasi wa diyosezi ya Cyangugu mbaye mbasigiye ako karirimbo karimbwe n'abaseminari ba mutagatifu Aloyizi diyosezi ya Cyangugu kadufashe kwitegura neza umukiro w'ijuru mu nzu ya data hari ibyicaro mu nzu ya data hari ibyicaro byinshi ngiye kubategurira imyanya n'imishime nzagaruka majyana